Yesu ashimwe. Uyu munsi turasoma mu Itangiriro igice cya 7, turahasanga umutwe w'amagambo uvuga ngo Nowa yinjira mu nkuge, umwuzure urimbura abantu. Uwiteka abwira Nowa ati: "Injirana mu nguge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari we nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Mu matungo no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo birindwi birindwi, ibigabo n'ibigore, no mu nyamaswa zizira ujyanemo ebyiri ebyiri, ingabo n'ingore. No mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo birindwi birindwi, ibigabo n'ibigore, kugira ngo urubyaro rwabyo ruzarokoke rube mu isi yose. Kuko iminsi 7 nishira nzashyanisha imvura mu isi, iminsi 40 ku manywa na nijoro, nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose, nkabitsemba mu isi." Nowa akora byose uko Uwiteka yabimutegetse. Ubwo umwuzure wabaga ku isi, Nowa yari amaze imyaka 600 avutse. Nowa yinjirana muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be, ngo aticwa n'amazi y'umwuzure. Mu matungo no mu nyamaswa zitazira no mu zizira no mu nyoni n'ibisiga no mu bikururuka hasi byose, bibiri bibiri birinjira bisanga Nowa mu nkuge, ikigabo n'ikigore, uko Imana yamutegetse. Maze iyo minsi 7 ishize, amazi y'umwuzure asandara mu isi. Mu mwaka wa 600 w'ubukuru bwa Nowa, mu kwezi kwa kabiri, k'umunsi wako wa 17, amasoko y'ikuzimu yose arazibuka, imigomoro yo mu ijuru yose iragomororwa. Imvura imara iminsi 40 igwa mu isi ku manywa na nijoro. Kuri uwo munsi Nowa yinjirana muri ya nkuge na Shemu na Hamu na Yafeti abana be, n'umugore we n'abakazana be uko ari batatu. Binjiranamo n'inyamaswa zose nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yayo ari, n'ibikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari, n'ibisiga byose nk'uko amoko yabyo ari, n'inyoni zose n'ibifite amababa byose birinjira bisanga Nowa mu nkuge, bibiri bibiri mu bifite umubiri byose birimo umwuka w'ubugingo. Ibyinjiye byari ikigabo n'ikigore byo mu bifite umubiri byose, uko Imana yamutegetse. Uwiteka amukingiraniramo. Umwuzure umara mu isi iminsi 40. Amazi aragwira, aterura ya nkuge, ishyirwa hejuru y'isi. Amazi arakwira cyane, arushaho kugwira cyane mu isi. Ya nkuge ireremba ku mazi. Amazi arushaho gukwira cyane mu isi. Imisozi miremire yose yo mu isi, yo munsi y'ijuru ryose, irarengerwa. Amazi agera mu kirere hejuru nka mikono 15. Imisozi irarengerwa. Ibifite umubiri byose byigenza ku isi birapfa, uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose n'abantu bose. Ibifite umwuka w'ubugingo mu mazuru byose ibiri ku butaka byose birapfa. Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, bitsembwa mu isi. Nowa wenyine arokokana n'ibyo yari kumwe nabyo muri ya nkuge. Amazi amara iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi. Mwakire neza ijambo ry'Imana.